umunsi wa mirongo itatu na rimwe gusobanukirwa imiterere yawe waremye ingingo zanjye z'imbere n'iz'inyuma wanteranyije nyiri mu nda ya mama zaburi ijana na mirongo itatu n'icyenda umurongo wa cumi na gatatu ni we wenyine ushobora kuba wowe imana aremye buri umwe muri twe ku buryo nta bantu babiri bashobora kuba kimwe nta muntu n'umwe ku isi uhuje byose nawe ibyo bivuga ko nta muntu n'umwe ku isi ushobora kugusimbura ngo asohoze inshingano imana yakuremeye nudasohoza inshingano yawe yihariye ngo wubake umubiri wa kirisito nta wundi uzabikora bibiriya iravuga ngo hariho impano z'uburyo bwinshi hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'imana hariho n'uburyo bwinshi bwo gukora mu gice kibanziriza iki twarebye bibiri bya mbere muri ibi impano zawe n'umutima wawe tugiye gukomeza kureba ibindi bigize imiterere yawe bigushoboza gukorera imana icya mbere gukoresha ubushobozi bwawe ubushobozi bwawe bugizwe n'ubwenge kimeza wavukanye hari abantu bagira ubushobozi kimeza mu gukoresha amagambo wabumva ukaba wagira ngo bavutse bavuga hari abandi bagira imbaraga z'umubiri imibiri yabo igakora neza mu buryo butangaje hari abandi bafite ubugenge mu kumenya imibare cyangwa umuzika cyangwa ubukanishi igihe imana yajyaga kurema ihema ry'ibonaniro n'ibikoresho bitandukanye byo gukoresha mu gutamba ibitambo imana yahagurukije abahanzi n'abanyabukorikori bari bararemanywe ubwenge bwo guhimba n'ubwo gukora n'ubuhanga mu bukorikori bw'uburyo bwose ngo ashobore gukora ibintu by'ubugeni no kugira ubukorikori bw'uburyo bwose noneho munsi imana iracyatanga bene ubwo bushobozi n'ubundi bw'uburyo butandukanye kugira ngo abantu bashobore kuyikorera ubushobozi bwacu buturuka ku mana n'ubushobozi abantu bakoresha mu gukora ibyaha butangwa n'imana ikibazo ni uko abantu baba babukoresheje nabi cyangwa mu buryo budakwiriye biba ivuga ko buri wese muri twe yahawe impano yo gukora ibintu bimwe neza cyane kuko ubushobozi bwawe bwakimeza buturuka ku manan bufite agaciro gakomeye kandi bukoreshwa iby'umwuka nk'impano zo mu mwuka aho bitandukaniye ni uko ubwo bushobozi bwo uba warabuvukanye iyo abantu bashaka gusobanura impamvu badakorera imana baravuga ngo nta bushobozi nifitiye bwo gukoresha iba ariko nta shingiro bifite kuko ufite ubushobozi burenga icumi ndetse bugera ku majana udakoraho utazi bityo ukaba utajya ubukoresha bukaba businziriye muri wowe ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje ko buri muntu afite ubushobozi n'ubuhanga butandukanye buri hagati ya magana atanu na magana arindwi ubuhanga buri muri wowe ariko utajya utekereza ko ufite nk'urugero ubwonko bwawe bushobora kubika ibintu bigera kuri miliyari igihumbi inshuro ijana ubwenge bwawe ushobora gufata ibyemezo bigeze ku bihumbi cumi na bitanu mu isegonda imwe nk'iyo bugomba gutondeka uburyo umubiri utunganye ubutunga izuru ryawe rishobora gutandukanya impumuro zigera ku bihumbi icumi ikiganza cyawe gishobora kumva guhangwa n'akantu gato cyane kangana na kimwe cy'ibihumbi magana atatu cya santimetero kandi ururimi rwawe rushobora kubihirwa n'ikigero kimwe cya kinini bashyize mu nshuro miliyoni magana abiri z'amazi muri wowe hasobekeranyemo ubushobozi utakwiyumvisha uri igitangaza cyo kurema kw'imana imwe mu nshingano z'itorero ni ukumenya no guha umwanya ubwo bushobozi bukurimo ngo bukorera imana buri bushobozi bushobora gukoresherezwa icyubahiro cy'imana pawulo yaravuze ngo ibyo mukora byose mubikorere guhesha imana icyubahiro bibiliya yuzuyemo ingero z'ubushobozi bw'abantu imana yagiye ikoresha ikihesha icyubahiro dore ingero zimwe zivugwa muri bibiriya ubuhanga bwo gukora iby'ubugeni ubuhanga bwo kubaka kuyobora kwotsa gukora amato gukora ibiryohereye kujya impaka gushushanya gukora ibihumura neza gufuma guharatura ku mabuye guhinga kuroba gutunganya ubusitani kuyobora abandi gutunganya imirimo kubaka amabuye guhimba indirimbo gukora intwaro kudoda gusiga amarangi gutera ibiti guhanga ibitekerezo guhanga imashini guhanga ibintu bishya kubaza gutwara amato gucuruza kuba umusirikare kudodera abantu kwigisha kwandika ibitabo n'ibisigo biba iravuga ngo hari uburyo bwinshi bwo gukora ariko imana imwe niyiha ubushobozi buri wese ngo ushobore gusuhuza umurimo we imana ifite mu itorero ryayo aho ubushobozi wihariye bushobora kugira umumaro nawe ukahagaragaza itandukaniro ni umurimo wawe kuhashaka imana iha abantu bamwe na bamwe ubushobozi bwo gukorera amafaranga menshi Mose yabwiye bisirahera ati ujye wibuka uwiteka imana yawe kuko ariyo iguha imbaraga zikuronjesha ubutunzi abafite ubwo bushobozi bagira n'ubuhanga bwo gutangira imirimo y'ubucuruzi kumenya guciririkanya no kugurisha ibintu n'ubuhanga bwo kunguka niba ufite bene ubwo bushobozi bwo guhanga imirimo yunguka wagombye kubikoresha ngo uheshe imana icyubahiro wabigeraho ute icya mbere ubanze usobanukirwe ko ubwo bushobozi waba uhawe n'imana maze ujye ubishimira icya kabiri ukoresha ubwo bushobozi bwawe ngo ufashe abari mu bukene kandi ngo usangire kwizera kawe n'abatizera icya gatatu utange nibura icya cumi cy'ibyo wungutse nk'igikorwa cyo kurama imana hejuru ya byose wemeze kuba wagura ubwami bw'imana aho kuba wagura ubutunzi gusa ibi tuzabigarukaho mu magambo arambuye mu gice cya mirongo itatu na kane ibyo nshobora gukora ubw'imana ibe ishaka ko mbikora niwe wenyine ku isi ushobora gukoresha ubushobozi bwawe nta wundi ushobora kugusimbura ngo usoze uruhare rwawe ibyo nshobora gukora ubw'imana ibe ishaka ko mbikora ni we wenyine ku isi ushobora gukoresha ubushobozi bwawe nta wundi ushobora kugusimbura ngo usoze uruhare rwawe ko nta wundi wahawe ibyangombwa byose imana yashyize muri wowe bibiri ivuga ko imana ibatunganya rwose kugira ngo mukore ibyo ishaka kugira ngo umenye ubushake bw'imana ku buzima bwawe wagombye gusesengura witonze ibyo uzi gukora neza n'ibyo udakora neza niba imana itaraguha ubushobozi bw'ijwi ryiza ntabwo uzagutegerezaho kuba umuririmbyi ntabwo imana izigera gihe gutanga ubuzima bwawe ubukoresha umurimo itaguhereye ubushobozi ubushobozi imana yaguhaye bushobora kukubera ikimenyetso gisesuye cy'ibyo imana ishaka gukoresha ubuzima bwawe nibyo bigutungira agatoki bikwereka aho imana igushaka niba waragaragaje ubushobozi mu gushushanya amazu cyangwa gutoranya abakozi cyangwa gushushanya cyangwa gushyira ibintu muri gahunda ibyo ni ikimenyetso ntashidikanywa cy'uko mu mugambi w'imana ku buzima bwawe harimo no gukoresha ubwo bushobozi ntabwo imana igipfusha ubusa ubushobozi ubwo bwo bwose ahubwo ihuza umuhamagaro wawe n'ubushobozi yaguhaye ubushobozi ufite ntabwo waba uhereye kwironkera imibereho gusa imana yabuguhe gusoza umurimo waremewe petero yaravuze ngo imana yahaye buri wese muri bimwe ubushobozi bwihariye bw'uburyo bwose mu n'ubukoreshereze gufatanya mugeze ku bandi migisha y'uburyo bwose iva ku mpana ubu nandika iki gitabo abantu bagera ku bihumbi birindwi bo mu itorero ryacu rya sado barimo gukoresha ubushobozi bahawe bakora imirimo y'uburyo bwose ushobora gutekereza bamwe batunganya imodoka zishaje abantu baduha ngo tuzitunganirize kuzihabakene abandi bashakaho itorero ishobora kugura ibintu bya make abandi bapima ibibanza batunganya imirimo biro bashushanya iby'ubugeni abandi bakora porogaramu za orudinater abandi bashushanya amazu bafasha mu by'ubuganga bategura amafunguro bahimba indirimbo bigisha muzika bandika imishinga yo gusaba amafaranga afasha abatishoboye batoza amakipe y'abakinnyi bakora ubushakashatsi bategura inyigisho cyangwa bazihindura bazikora mu zindi ndimi n'andi magana y'imirimo yihariye ibyo tubigeraho ko buri mukurisho tumubwira ngo niba hari icyo uzi gukora wagombye kugikora ngo itorero ryawe rirye imbere icya kabiri gukoresha imiremerwe yawe kenshi ntabwo dutekereza uburyo buri umwe muri twe yari bumwe mu buryo butangaje udusorofatizo bita dna cyangwa adn mu magambo ahinnye ya gihanga tuvamo ibigize umubiri w'umuntu dushobora guterana mu buryo butabarika nko gufata umubare icumi ukikuba inshuro miliyari ebyiri na miliyoni magana ane uwo mubare ukwereka impamvu bidashoboka ko uhura n'umuntu umuhuje byose wanditse uwo mubare buri zeru yawe ukayiha santimetero n'igice wakenera urupapuro rufite kilometero zigera ku bihumbi mirongo itandatu ngo ukwirweho kugira ngo ushobore kumva neza ubwinshi butabarika bw'uwo mubare ibintu byose biri mu isi ntibirenze umubare w'icumi ukurikiwe n'amazeru mirongo irindwi n'atandatu ntaho bihure n'ubushobozi bw'imiteranire yaturiye turiya dusoro twa dna tukugize kuba uriya ikintu nk'ikihariye ni ibintu bifite ishingiro no mu bumenyi bw'ubuzima igihe imana yakuremaga ni nk'aho yarangije ikameniforomo yakubumbiyemo bivuga ngo ntizongera kurema undi muntu ntabwo higeze habaho kandi ntihazigera habaho undi muntu umeze nkawe biragaragara ko imana ikunda ibintu binyuranye niba ubishidikanya witegereze ibidukikije buri wese muri twe imana yamuremye mu buryo bwihariye bugize imirimo rwege bamwe imana baremye batuje abandi baremamo abashabutse imana yaremye abashobora kwihanganira kuba mu bintu bihora ari bimwe irembo n'abakunda ibihindagurika yaremye abagendera ku bwenge n'abagendera ku marangamutima hari abakora neza iyo bari bonyine hari n'abandi bakora neza iyo bari mu bandi niyo mpamvu ibiri ivuga ngo imana ikorera mu bantu hatandukanye mu buryo butandukanye ariko n'imana imwe isoza imigambi yayo muri bose bibiriya itwereka neza ko imana ikoresha abantu hatandukanye b'uburyo bwose Petero yari umuntu nk'ubuka we yari umuntu utihangana Yeremiya yari umuntu ukunda kwigunga iyo urebye uburyo kamereza z’abigishwa ba Yesu zari zitandukanye ushobora guhita wumva impamvu rimwe na rimwe bagiranaga amakimbirane nta miterere myiza cyangwa mibi mu byo gukorera imana dukenera abantu bafite imirimo itandukanye ngo itorero ribe rihagaze neza kandi rigire uburyohe isi yabitanejeje twese turamutse duhuje byose igishimishije ni uko abantu baremwe batandukanye mu buryo bwinshi imirimo yawe izagira ingaruka ku buryo n'ahantu uzakoresha impano zawe z'umwuka n'ubushobozi bwawe urugero abantu babiri bashobora kuba bafite impano yo kuvuga ubutumwa ariko niba umwe atuje undi akaba ashabutse impano yabo izagaragara mu buryo butandukanye abakora imirimo yo kubaza bazi ko byoroha gusatura igiti iyo ukurikiye umurongo cyakurikiye gikura kuruta kukibaza mu butambike niko bimera iyo usabwe gukora umurimo w'imana mu buryo butajyanye kamere yawe bwite bizana impagarara no kumva udahambutse kandi bikagusaba imbaraga nyinshi kandi amaherezo bikabyara umusaruro udashimishije niyo mpamvu kugerageza kwigana impano y'undi n'umurimo we bitagira umumaro kuko ntugu ufite imirimo nk'iyabo uretse n'ibyo ubundi imana yakwemeye kuba wowe ushobora kwigira ku ngero z'abandi ariko ugomba kuyungurura ibyo wiga kugira ngo ubihuze n'imiterere yawe muri iki gihe hari ibitabo byinshi n'izindi mfashanyigisho bishobora kugufasha gusobanukirwa imiremerwe yawe kugira ngo ushobore guhitamo uburyo bukoresha mu murimo w'imana nk'uko urumuri ruhinduka iyo runyuze mu kirahure gisize amabara ni ko umucyo w'imana uboneka mu buryo butandukanye iyo unyuze mu miremere yacu itandukanye ibyo bihesha umugisha umuryango w'imana bikawuha kugira imizi no kudahuza byose kandi buri muntu muri twe bikamuhesha umugisha wumva ari byiza iyo urimo gukora ibyo imana yakuremeye gukora iyo ukoze umurimo mu buryo buhuye n’imiremerwe imana yaguhaye ukuramo kunyurwa ukabyishimira kandi bikagira imbuto nyinshi icya gatatu gukoresha inara ribonye bimwe mu byakugize ukuri harimo n'ibyo wanyuzemo mu buzima ibyinshi muri byo ndetse byakubayeho nta n'uruhare ubifitemo imana yemeye ko bikubaho kugira ngo usohoze umurimo wo kukubumbamo icyo ushaka igihe ugerageza kumenya imiterere yawe ngo ushobore gukorera imana wagombye kugenzura ibyakubayeho mu bigero nibura bitandatu by'ubuzima bwawe inararibonye iva mu muryango ni iki wigiye iwanyu mu muryango igihe wakuraga inararibonye iva mu burezi ni ibiki wakundaga kwiga mu ishuri inararibonye iva mu kazi niyihe mirimo wakoze neza kandi ukumva uyishimira cyane kuruta iyindi inararibonye mu by'umwuka ni bihe wagiranye n'imana bigahindura ubuzima bwawe inararibonye iva mu gukorera imana wakoreye imana ute mu gihe cyashize inararibonye iva mu mibabaro ni ntibihe bibazo ibikomere amahwa n'ibigeragezo byaba byarakwigishije icyo kigero cya nyuma kigizwe n'imibabaro wanyuzemo n'icyo imana ikoresha cyane mu kugutegurira kuyikorera imana ntijugunya umubabaro n'umwe mu by'ukuri umurimo wawe uruta iyindi n'uwuzakora uturutse mu byagukomerekeje kuruta ibindi ninde washobora gufasha ababyeyi bafite umwana urwaye indwara idakira uretse umubyeyi nawe wagize umwana uyirwaye ninde washobora gufasha umusinzi kuva mu nzara z’umudayimoni w'inzoga nk'umuntu warwanye n'uwo mudayi akamunesha akabona umudendezo ninde washobora guhoza umugore wahemukiwe n'umugabo wamuharitse nk'undi mugore wanyuze mu gahinda nk'ako imana igereka ukanyura mu mibabaro kugira ngo iguhe ubushobozi bwo gufasha abandi bibiri iravuga ngo iduhumuriza mu mibabaro yacu yose kugira ngo dushore guhumuriza abandi iyo abandi bari mu mibabaro tuzashobora kubahumuriza kubw'ihumure natwe imana yaduhaye niba ushaka gukoreshwa n'imana by'ukuri hari ihame rikomeye ugomba gusobanukirwa bya bindi byose wanyuzemo ubyitotombera cyangwa ubyicuza mu buzima bya bindi wifuzaga guhisha cyangwa kwibagirwa ni imana ishaka gukoresha ifasha abandi aho ni nk'umurimo wawuri kugira ngo imana ishobore gukoresha ibyo wanyuzemo bibabaje ugomba kwemera kubivuga mu bandi ugomba kwirinda kubihisha ukemera kwatura amafuti intege nke n'ubwoba byawe iyo wemeye kubikora bivamo umurimo w'imbaraga wera imbuto nyinshi abantu bafashwa cyane iyo tubabwiye uburyo ubuntu bw'imana bwadukomeje mu ntege nke kuruta iyo tubaratira imbaraga zacu paul yari yasobanukiwe ibyo ngibyo bityo akavugisha ukuri yaturira abandi iby’imibabaro yagiye agira niyo wiyaturiye ati benedata ntidushaka ko mutamenya amakubari yatubereyeho muri aziya twarakubititse cyane ndetse twenda kurengerwa n'umubabaro tugeze naho twiheba ko tutazarokoka twumvaga tumeze nk'abakiriweho iteka ryo gupfa bityo tubona ko tutashoboraga kwiyiringira ariko ibyo byatubereye byiza kuko byatumye dushyira ibyacu byose mu maboko y'imana kuko niyo yonyine yari isigaye ishobora kudukiza kuko yishobora no kuzura abapfuye kandi koko yari adutabaye itorokora urupfu rukomeye ruryo kandi twiringira yuko izakomeza kuturokora iyo pawu aba yarahishe ibyo yanyuzemo bikamutera gushidikanya no gucika intege abantu batabarika yafashije ntabwo baba baragize icyo bamwungukaho ibyo twanyuzemo bifasha abandi iyo tubishyize ahagaragara arudusi hukiseri yaravuze ngo inararibonye si ibyakubayeho ni icyo ukoresha ibyakubayeho ese ibyo wanyuzemo byose uzabikoresha iki ntupfushe ubusimibabaro wanyuzemo uyikoreshe ngo ufashe abandi uko twagiye dusuzuma ubwo buryo butanu imana ikoresha ngo ikuremo umuntu ishobora gukoresha ndizere ko byagufashije kumva neza ubutware bw'imana no gusobanukirwa uburyo yaguteguye ngo usohoze intego yo kuyikorera gukoresha imiterere yawe ni ryo banga ryo kwera imbuto no kugira icyo ugeraho mu murimo uzagera kuri byinshi igihe uzakoresha impano zawe z'umwuka n'ubushobozi bwawe mu byo umutima wawe wishimira gukora mu gihe ibyo bizaba bikorwa mu buryo bujyanye n’imiremerwe yawe n’inararibonye wakwiye mu buzima uko ibyo birushaho kujya ku murongo niko uzarushaho kugera ku ntego z'ubuzima bwawe gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye ingingo yo kuzirikana nta wundi ushobora kuba ajye umurongo wo gufata mu mutwe imana yahaye buri wese muri bimwe ubushobozi bwihariye bw'uburyo bwose mu bukoreshereze gufatanya mugeze ku bandi imigisha y'uburyo bwose iva ku mwana mbere igice cya kane umurongo wa cumi ikibazo cyo gutekerezaho ntubihe ubushobozi imana yampaye cyangwa inararibonye nakuye mu buzima nakoresha mu itorero ryanjye